mutirero ayo mayeri yarayaye hariho ukuntu Habyarimana yicishije abana yicisha n'abantu bo mu ishyaka rye rya Emerende. Reka mpere ku barwanashyaka ba Emerende bapfuye. Aba ni abantu bapfuye muri sector ya Kagogo, ni muri komine Kidaho, aho ngaho ni mu Ruhengeri, ubu ni mu Majyaruguru. Aba bantu rero hari tariki 18, 18 z'ukwezi kwa 11, aha ni mu 1993. Murumva rero ko mbese ni muri iriya periode y'amasezerano ya Arusha. Hanyuma icyabaye ni iki? Nuko abantu batamenyekanye baragiye bica aba baturage. Umuntu yakwibaza ngo kubera iki Habyarimana yaba yarishe abayoboke b'ishyaka rye? Twibuke ko hari ikigambiriwe. Ikindi ni iyicwa ry'abana hagati y'itariki 23 z'ukwa 11 mu 1993 na n'itariki 24 z'ukwezi kwa 11 mu 1993. Nyuma y'iminsi mike rero Minuar igeze mu Rwanda, muti rero wowe urahera hehe wemeza ko ari guverinoma yabishe? Akurikiye igicaniro TV, ndabaramukije mbahaye ikaze. Ni iby'agaciro rero kubana namwe, hanyuma kandi mbibutse gukora subscribe, mukore like and share kugira ngo ibiganiro nk'ibi igihe byaba bisohotse mube rero aba mbere mu kubibona. Ikindi ndashima cyane abo tubanye, abo tumaranye igihe, abagiye basubscribinga. Ibi rero ni ibintu bikomeye cyane byagendetse bituma na chano yanyu, chano yacu itera imbere. Ndabaramukije rero kandi ndabashimiye byimazeyo. Ahare, nagiye nsabwa kenshi kugira ibyo ngarura mu mateka yacu, mu mateka y'u Rwanda. Ibintu bimwe bimwe bitagiye bivugwaho rumwe cyangwa se bitigeze binamenyekana, ariko kandi usanga byaragiye bigira impact mu mateka y'abanyarwanda. Hariho byinshi bagiye bambaza cyangwa se bagiye bansaba gushaka no gukoraho ubushakashatsi. Bimwe nagiye mbigaragaza mu biganiro nka 3, 4, 5 bishize bikurikira iki ngiki. Hariho rero benshi bambajije bati, ariko amasezerano ya Arusha yari arimo amacenga menshi, buriya ari amacenga ese yose yaramenyekanye? Baravuga bati twagiye twumva amacenga menshi yaberaga Arusha, cyane cyane ko noneho hagiye habaho kubona nk'uwari perezida wa Repubulika Habyarimana Juvenal igihe yazaga agomba kurahiza guverinoma, agomba kurahiza abadepite, akarahira wenyine yarangiza akigendera. Bati burya birya byagenze bite? Ese hari ikindi kintu cyari kibyishije inyuma? Kuko muribuka uwari minisitiri w'intebe Agata, nawe muribuka ijambo yahise avuga. Hanyuma ikindi nuko mu masezerano ya Arusha burya icyari kirimo gikomeye cyari iki? Cyari uburyo bwo kugabana ubutegetsi kwa RPF na guverinoma yari ihari, guverinoma rero ya Habyarimana. Muribuka ko icyo gihe inkotanyi FPR inkotanyi bakoze uko bashoboye. Turibuka twese inkotanyi zigera ku murindi, ni ukuvuga ngo abari bagiye kujya muri guverinoma, ni ukuvuga ngo abari bagiye kujya mu nteko ishinga amategeko, ndetse n'abasirikare 600 bari bagiye rero babaherekeje. Kirya ni ikintu cyagaragazaga ko umuryango wa RPF wo wari wiyemeje rero kuza mu masezerano ya Arusha no kubyubahiriza, kugira ngo bemere bave aho bari bari baze mu mujyi wa Kigali, ndetse banatekereza neza na risk zari zihari
ariko icyo gihe baraje icyari gihari rero abantu bakwiye kumenya ni iki nuko ntabwo partage ya pouvoir guverinoma yari tayari kugira ngo ibashe gufatanya n'umuryango wa RPF Inkotanyi kuko mwibuke neza ko hari harimo havugwa 40% na 60% bya guverinoma ikindi mwibuke ko hari harimo icyari gikomeye cyane kuvanga ingabo ibingibi ni ibintu ku ruhande rwa guverinoma batabonaga neza ibingibi abantu bajye babyibuka kandi babishyireho n'akadomo ni ikintu kitifuzwaga ko hagira abandi bantu cyane cyane abari bari muri FPR Inkotanyi bajya mu ngabo z'igihugu ibingibi rero tubivuga kubera ko iyo 60% na 40% ibingibi byari mwibuke ko bari banagabanye na za minisiteri ku buryo hari minisiteri ibi wenda twazagira uburyo tubigarukaho kuko muri iki kiganiro tugiye kuvuga details za minisiteri ikiganiro cyaba kirekire ahubwo ni umuntu yaza bigarukaho mwibuke ko hariho minisiteri zari zigenewe umuryango wa RPF Inkotanyi hariho minisiteri zizasigarana guverinoma hariho uburyo igisirikare kizayoborwa ibyo byose izo details zari zihari Department izi n'izi zizayoborwa nande izi nazo zizayoborwa nande hanyuma bitewe nanone na minisiteri no gukomera kwa minisiteri nanone harimo uko kugabana hanyuma buriya byari kuzageraho rero bikajya no mu bigo bya leta nanone hakabaho uko kugabana ndetse bikagenda bigenda ku buryo iyo biza kugera rero muri za minisiteri ni ukuvuga nka minisiteri y'ububanyi n'amahanga hari gutangira hakajyamo noneho no kureba muri za ambasade byinshi byashoboraga kugenda ndetse bikagera mu mabanki niba ariho banki leta yari ifitemo imigabane bityo rero umukuru w'iyo banki akaba agomba guhabwa gutangwa na leta ibyo byose byagombaga kuzajya bijya muri ayo masezerano ya Arusha ariko ntabwo igitumye nza muri iki kiganiro ari ukuvuga ibyo ngibyo byerekeranye na partage du pouvoir ahubwo barambajije bati amayeri yari yihishe mu kugira ngo baburizemo ariya masezerano ya Arusha amwe mu mayeri n'ayahe niba muribuka neza ko Habyarimana igihe yari mu Ruhengeri icyo gihe n'imitingi yabereye mu Ruhengeri ku itariki 15 z'ukwezi kwa 11 mu gihumbi kimwe 1992 tariki 15 rero ugushyingo 1992 Habyarimana nibwo yavuze ati nge rero nzambika interahamwe zanjye maze tumanuke ahangaha mu by'ukuri yari ashyigikiye cyane ukubaho kw'interahamwe ariko ni nabwo bwa mbere yavuze ati amasezerano si ibipapuro ahangaha yari yemeje ko biriya basinya byo bya Arusha ntacyo bivuze acu ariko ni impapuro gusa ariko kubishyira mu bikorwa nta kintu rero bivuze hanyuma haje kubaho rero kwiga ukuntu byanze bikunze bagomba kuzaburizamo ayo masezerano ariko hagati aho mwibuke ko hariho resolution 872 yo kuwa gatanu z'ukwezi kwa cumi mu gihumbi kimwe 1993 yashyiragaho icyitwa minuwari akaba ari abasirikare bari bahujwe rero n'umuryango w'abibumbye hanyuma bahabwa uwari general de brigade Roméo Dallaire kuza rero kuyobora uwo mutwe kuyobora minuwari yari igiye kuza gufasha umuryango wa RPF Inkotanyi na guverinoma y'u Rwanda gushyira rero mu masezerano ibyo bari biyemeje icyo gihe nyuma y'iyo resolution uwo Lieutenant General Roméo Dallaire wari uyoboye rero uwo mutwe wa minuwari yageze mu Rwanda ku itariki 22 z'ukwezi kwa cumi mu gihumbi kimwe 1993
Iki gihe rero hariho ibintu bikomeye byabaye, ngira ngo rero dushyire muri ya macenga na ya mayeri guverinoma yakoze. Hariho abaturage ku nshuro, byabaye ku nshuro ebyiri. Hariho abantu baza kubyibuka ariko ntago baza kumenya ko byari biri muri ibi ngibi. Abandi baraza kubyibuka ariko muri uko kubyibuka ntibamenye abapfuye ni abahe cyangwa impamvu ni iyihe. Aba mbere rero bapfuye ndetse abadukurikira ndagira ngo mbabwire ko ibi ntabwo ari ibyo mpimba, ni ibintu biba byarabaye. Umuntu aba abizi, umuntu aba azi igihe byabereye, umuntu aba azi impamvu byabaye, ariko kugira ngo bitaza kwitwa ko haba hariho icyo ngamije mu kubitangaza, nubwo nabisabwe nti uzagerageze kuzana ayo mayeri. Ni ukuvuga ngo ndanifashisha abandi bantu bagiye babikoraho ubushakashatsi bakabizana. Uyu nguyu Romeo, Lieutenant General Romeo Dallaire, nyuma yaje kuzamuka mu ntera, ariko ndakoresha grade yari afite icyo gihe. Hariho igitabo yanditse ngo Je serai la main du diable. Ahangaha rero ni igitabo cyasohotse muri 2023, ku mapaje y'ijana, amapaje y'ijana na 58, ndetse kugeza ku ijana na 60, na paje y'ijana na 63 kugeza kuri paje y'ijana na 66. Ibi ngiye kuvuga abivugamo. Undi ni Maria Malagardis, uyu nguyu nawe yanditse igitabo cyitwa Avant la nuit, cyasohotse muri 2024, nawe ibi ngibi abivugamo. Muti rero ayo mayeri yari ayahe? Hariho ukuntu Habyarimana yicishije abana, yicisha n'abantu bo mu ishyaka rye rya MLND. Reka mpere ku barwanashyaka ba MLND bapfuye. Aba ni abantu bapfuye muri secteur ya Kagogo, ni muri komine Kidaho. Aho ngaho ni mu Ruhengeri, ubu ni mu Majyaruguru. Aba bantu rero hari tariki 18, 18 z'ukwezi kwa 11, aha ni mu 1993. Murumva rero ko mbese ni muri iriya periode y'amasezerano ya Arusha. Aha ngaha rero abaturage muzi neza ko MLND burya yagiraga abantu batorwa ku rwego rwa komine guhagararira MLND mu rwego rwa komine. Ni ukuvuga ngo abaturage baraterana bagatora umukuru uzaba ari umukuru wa MLND muri komine rimwe na rimwe, ndetse hari n'igihe ba burugumesitiri nyine nabo babaga bahita baba abayobozi ba MLND, abantu barabyibuka nk'uko ba prefe babaga abayobozi ba MLND muri prefecture. Icyo gihe rero abantu bari babyukiye mu matora ahangaha muri Kagogo muri komine Kidaho, aho mu Ruhengeri. Hanyuma icyabaye ni iki? Ni uko abantu batamenyekanye baragiye bica aba baturage. Urumva ni mu Ruhengeri, ni muri Kidaho. Bavuga ko FPR yari iri hafi aho, yari muri zone yo mu Ruhengeri. Ni ukuvuga ngo kubica icyari kigambiriwe cyari ukubitirira ubwo bwicanyi. Noneho ahangaha dusubire n'inyuma. Umuntu yakwibaza ngo kubera iki Habyarimana yaba yarishe abayoboke b'ishyaka rye? Twibuke ko hari ikigambiriwe kuburizamo amasezerano ya Arusha. Munibuke neza ko icyo gihe bashinjaga izindi parti politike yewe na MDR, MDR, PSD, PL
bari baratangiye kuvuga ko ayo mashyaka ari ibyitso nayo ngo kubera ko mwibuke wigeze kujya ku murindi ikindi kubera ko nayo yari afite uko arwanya Habyarimana mu gihugu bakaba bafite FPR ku rugamba bavugaga bati twakagombye gushyira hamwe kugira ngo twese turwanye FPR ariko ayo mashyaka yari amashyaka nayo ubona cyane cyane ko yari akomeye icyo gihe mwibuke bangango mwibuke banzamurambaho mwibuke bagatabazi mwibuke rukokoma akiri muzima hatarajyamo biriya bintu bindi hari harimo rero muri za MDR abitwa ba Karamira abitwaga ba Murego abo bantu bose barabyibuka bikiri bizima bigikomeye MDR nayo yari ifite imbaraga nyuma yaho nyine mwibuke ko hageze hakabaho bya power ni kiriya gihe Karamira yavagamo akajya ku ruhande ni kiriya gihe Mugenzi yavagamo muri pera akajya ku ruhande mbese bagerageza kugenda bacamo ariya maparti politike no kuyaca intege ni nabwo rero za CDR zagiye zivuka ibyo nabyo ni ibindi noneho mu kwica rero abarwanashyaka be yagiraga ngo bigaragare ngo ni FPR yaje ibasanga ahandi mu nama irabica noneho bize gutuma bavuga bati dore bisha abantu ntabwo tukigiye mu mishyikirano iki gihe rero kwemera kwica abarwanashyaka bawe kuko harimo abagabo harimo n'abagore iki gihe Roméo Dallaire ndetse n'abandi basirikare bo muri MINUA bagiyeyo koko ubwicanyi barabubona ariko baravuga bati reka dushyireho komisiyo komisiyo ihurijweho na FPR Inkotanyi hanyuma na guverinoma icyo gihe umuryango FPR Inkotanyi batanze abantu babiri ndetse abo bantu babiri babizoberewemo kuko batanze abavoka babiri abantu bize amategeko icyabaye ni iki nuko ntabwo guverinoma yigeze itanga abo bantu kugira ngo izo ankete zikorwe hakorwe ubushakashatsi bugaragaza uko abo bantu bapfuye icyagaragaraga n'iki nuko bararebaga bagasanga ko iyo komisiyo iza kuba ihuriwemo na FPR Inkotanyi yego na guverinoma ariko n'uruhande rwa UN kuko minuwari yari ihagarariye UN baraza kubireba rero baze kubyiga baze gusanga koko guverinoma ibifitemo akaboko aha hantu rero ntabwo icyo kintu cyakozwe FPR yatanze amazina abiri abavoka babiri kugira ngo bayihagarare guverinoma ntabwo yatanze aba bantu rero barapfuye ibi rero ni kimwe mu bintu byatumye Habyarimana rwose yemera kwica abaturage be b'ishyaka rye kugira ngo amasezerano rusha aburizwemo nababwiye aho mushobora kubishaka nababwiye uburyo mushobora kubishaka bisanzwe bizwi ariko ntabwo byari bizwi wenda muri ubu cyangwa wowe urimo kubyumva ntabwo wari ubizi utya ikindi ni iyicwa ry'abana hagati y'itariki 26 z'ukwa 11 mu 1993 na n'itariki 24 z'ukwezi kwa 11 mu 1993 nyuma y'iminsi mike rero minuwari igeze mu Rwanda hariho abana bishwe aba bana bishwe hariho ukuntu abana baturiye muri ibyo bice nk'uko tubizi mu bindi bice byose by'igihugu uko byari bimeze icyo gihe abana rero bagendaga bakajya ahari amazi y'urubogobogo akaba ariho bavoma wasangaga rero umwana abashobora gukora ibirometero 5 ndetse akaba yanakora na byinshi kurenza ibyo ngibyo ajya gushakisha amazi meza raporo rero yaje kugera kuri Roméo Dallaire ko hariho abana bishwe noneho bavuga ko Roméo Dallaire yafashe abasirikare arazamuka ajyayo asanga rero koko abo bana bishwe ariko ntiyabona imirambo cyokoze abona amajerekani abana bari bitwaje kujya kuvoma ni ukuvuga ngo
bazamukaga rero mu ishyamba ry'imigano kuko buriya muri ya misozi miremire yegereye ibirunga habamo amazi meza, akaba ariyo abaturage rero bo hepfo yaho bakoreshaga. Icyaje gutangaza rero ni iki, ni uko kuba batarabashije kubona abo bana bakomeje gushakisha, ariko birumvikana kuri ran ya Roméo Dallaire ku rwego rwa generali ikindi n'akazi yari afite ntibyatumye akomeza gushakisha ngo ashakishe aze kubona iyo mirambo, ahubwo yahasize abasirikare be, ahasiga rero n'undi ushobora kuba yabayobora, hanyuma we asubirayo. Hariho rero abasirikare bari bari muri uwo mutwe wa Minuar bakomoka mu gihugu cya Tunisia, bo bakomeje gushaka, bakomeza gushaka, barashakisha cyane hirya no hino. Nyuma yaho baje rero kugwa kuri ya mirambo, basanga ni imirambo y'abana batoya, ndetse hari harimo n'abana batoya bafite imyaka 8, ndetse umuto bavuga ko yari afite imyaka 4, kwa kuna kana k'imyaka 4 gakurikira bakuru bako, gafite akabidon cyangwa isi chupa. Umutoro yari afite imyaka 4, barazamuka barababona, babona ukuntu bishwe, barabegeranya. Muri abo bana bose kuko bari abana bashobora kuba bari bageze nko kuri 20, muri abo bana bose rero wari ugihumeka yari umwe, ariko nawe ari muri coma profond, ni ukuvuga ngo mbese nta kindi kintu kigikora uretse kumva ko gusa umwuka waba utera. Icyabaye rero kiratangaje kuko bitewe no gushaka ko kuko abo basirikare mu kubona iyo mirambo batiteguye cyane ngo babe bafite ibikoresho byose byo kuba, ni ukuvuga za seviyeri, ni ukuvuga za brancard, ni ukuvuga ibintu byose bashobora gukoresha mu buryo bwo kuva muri iyo misozi batwaye iyo mirambo, basabye abaturage kuba babafasha. Hariho ikintu gitangaje, nuko aba baturage baranze kandi abatwumva mwibuke ko aba bana n'abana babo n'abana bari bavuye muri iyo region bakagombye ubundi kubafasha, cyangwa se bakanatangara, cyangwa se bakanababara, cyangwa se bakababa, ariko wabonaga bafite igihunga, wabonaga bafite kwibaza, wabonaga bafite ikintu kibabwira ngo biragenda bite. Banze gufasha abo basirikare ba Minuari bakomoka muri Tunisia, noneho abatunisien bo bariyaranja bagerageza kumanura abo bana, hanyuma banirukankana wa mwana wari muri coma profond, bamujyana rero mu bitaro bya gusa uyu mwana nawe yaje gupfa. Aha nanone Roméo Dallaire yaje guhamagara guverinoma ayisaba ibisobanuro, noneho bavuga ko bati mu by'ukuri ntabwo ari twebwe. Nanone birongera bigenda kwa kundi, asaba ko bazana abahagarariye guverinoma, asaba FPR Inkotanyi kuzana ababahagarariye kugira ngo nanone hajyeho komisiyo. Nanone ibyo ntabwo byabaye, FPR yatanze abayihagararira, ntabwo guverinoma yigeze itanga abantu baba bazi ibi bintu bakaba bumva hariho icyo ntavuze cyangwa se bibaza ko kitari cyo, ndabasaba kuzanyumuza cyangwa se bakaba bavuga ikiri cyo. Ntabwo guverinoma yigeze itanga abantu kugira ngo iyo komisiyo ijyeho higwe ukuntu aba bana bishwe. Muti rero wowe urahera hehe wemeza ko ari guverinoma yabishe? Ubwa mbere nababwiye impamvu bishe abayoboke ba MLND, ntabwo bari kwica abayandi mashyaka, kandi ayo mashyaka bavuga ko afatanyije na FPR, hagombaga gupfa abo muri MLND. Ikindi kandi MLND niyo yari izi ryari habayeho ayo matora n'aho bahuriye. Ikindi kandi ni uburyo byatangajwe kuko ni burugumestri ubwe, nta nubwo ari na burugumestri waho byabereye, ni burugumestri wa komine bituranye wahamagaye Radio Rwanda ayibwira ibyabaye,
nako byamenyekanye ukavuga uti ibintu byabere muri komine runaka ariko burugumestri w'indi komine niba wabimenye mbere ni na gutanze itangazo nuko ari we ufite briefing hanyuma kuri aba bana icyemeza ko noneho ari guverinoma yabishe mu gihe abasirikare bo muri Tunisia bamanukaga kuko aba bana uburyo bishwemo bishwe banizwe bose barabanize barakugeza babuze umwuka babaye asfixiye babanigishije imigozi ariko buri wese akagira ikintu cyamukubise mu mutwe kikamwinjiramo aba Tunisien nk'aba kora umwuga wa gisirikare ariko mu by'ukuri banawuzi barabirebye bakora amanalize yabo nyine basanga koko abo bana muri uko kubaniga ariko aba bakobwa bari banafashwe ku ngufu aba bakobwa bari bafashwe ku ngufu noneho mu gihe bamanukaga bajyanye iyo mirambo hepfo ndetse banihuta kugira ngo wa mwana bamujyane mu bitaro bya Ruhengeri bahuye rero na patrouille amumve neza bahuye na patrouille y'ingabo z'icyo gihe far bari bari muri patrouille bazamuka ubona ko bazi neza aho bajya mwibuke ibi bintu ni ibintu babikomeye mujye mwumva uko navuze ikiganiro mu kubona utubido ntabwo babonye imirambo ariko bagombye gushakisha barashakisha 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 finalement baza kuyigwaho par esere baza kuyigwaho ariko mu kumanuka bahuye na patrouille yo igana exactement aho imirambo yari iri ntabwo iyo patrouille yashakisha yo yaje igana exactement aho iyo mirambo yari iri kuko bahuriye mu nzira bayimanuye babona rero patrouille y'abasirikare noneho baba Tunisien bitegereje iyo patrouille basanga buri muntu wese yambaye muzukuru bambaraga smoko yabo hejuru bakarenzaho ceinture ya gisirikare umukandara wa gisirikare ariko munsi y'umukandara wa gisirikare babonagamo ibyo bitaga cordolette cordolette yari imigozi imigozi ushobora gukurura habagaho ubwoko bubiri habagaho imigozi y'ubwo bwoko itukura ariko habagaho n'iya move ni ukuvuga ngo washobora kuyikurura rwose unayifatishije umuntu ugakurura ugahuza ugahwanya ntabwo umuntu of course yari kubaho ikindi yari ifite ikirindi hano imbere aho uyifungira ku buryo uwufashe ukawurambura gutya ukawurekura ku buryo icyo kirinda aricyo kigenda kikagera ku muntu kikaba cyamukubita ahangaha umuntu byanze bikunze yagombaga kugwa igihumure cyangwa igihumure bitewe n'uko umuntu abivuga baba Tunisi rero bitegereje barya abasirikare babona izo cordelette bazambaye kandi zisa n'iryo bara rya violet ntabwo nzi violet uko nza kuyivuga mu rurimi rw'ikinyarwanda cyangwa se ibyenda kuba move abazamfasha kumenya uko byitwa mu rurimi rw'ikinyarwanda bazambwire ariko reka ndebe ni ibyaba bisa bitya ni irangi ryaba risa rityo ubwo abaza kumenya izo cordelette baza kwibuka ko koko iri bara ryabagaho hanyuma bahita bavuga bati bishoboka bite ko aba bantu baba bambaye izi cordelette zifite iri bara hanyuma n'aba bana bakaba bafite trace y'iri bara ku majosi yabo hanyuma aba bantu bafite bose bayonete ni cya cyuma umusirikare yitwaza hano ariko iyo bikenewe agikura hano akagikura mu rwubati rwacyo akaba yagifunga ku mbunda ni ukuvuga ngo iyo habayeho intambara ya korako ni ukuvuga ngo uba ushobora gukoresha bayoneti mu kwitabara kubera ko noneho mu Rwanda mwegeranye icyo cyuma rero nicyo bahise babona bati
babantu babana babanize babakoresheje kordurete irangi twaribonyeho, hanyuma cya kintu cyo mu mutwe cyinjiyemo ni bayonete. Baba bakonfirmye rero ibyo babonye, babamenye ibyo nabo bibazaga ngo kuko za raporo zagiye ngo uko ibintu byagiye bikajya hanze. Icyaje kuba rero ni iki, nuko izo komisiyo zombi ntabwo Leta y'u Rwanda yazitabiriye, ntabwo bigeze batanga ababahagarariye kugira ngo izo ankete zibe. Byose rero byari bigamije uko kwica abantu mu Ruhengeri ahombi, byari bigamije kugira ngo amasezerano ya Arusha bavuge ngo dore inkotanyi zisha abantu zatwiciye abantu actually, kuko bari kuvuga ko n'abayoboke babo n'abaturage bati none amasezerano rero mureke tuyahagarike. Ariko babona minwari ukuntu irimo ibishyiramo imbaraga, nta kibazo, nimuzane abantu, nimuzane abantu twige rwose dukora ankete, ntibatange abo bantu. Aricyo rero babaga bishinja. Ariko rero n'abandi bose babaga babibonye, urumva abasirikare baba bagiye bari babonye uko byagenze. Ikindi ni reaction ya iba yabaye burya habayeho body language, uko umuntu asanga yihuye mu kibazo, ntabwo bari biyatanze ko finalement abatunisien babashije kubona iyo mirambo. Ariko murayimanukanye mukubitanye n'iyo patrouille, babonye imirambo murayifite, murumva n'ikiba cyabaye aho ngaho, izo reaction ziba zabaye cyangwa se nibiba byahavugiwe. Ibyo byose nibyo abasirikare ba minwari bagenda bakaripotinga, bigakorwamo rero dossier. Ibi rero ni ikigaragaza cyane cyane uburyo aya masezerano ya Arusha atigeze yifuzwa na rimwe, atigeze na rimwe abakonsidere, ku buryo nyine hari hariho byanze bikunze ikintu cyagombaga kuzaba kugira ngo habeho. Ibi ni bimwe mu bindi. Hariho ibyo twavuze mbere, kwanga kurahiza, hari ibyo twavuze kutemera amasezerano uri perezida wa Repubulika ukavuga ngo ni ibipapuro, noneho hari ibi ngibi, ariko hari n'ibindi byinshi tuzagenda tubereka gahoro gahoro. Ariko ahangaha nshatse kugaragaza ko yemeye yica abaturage. Mwibuke ko mu Rwanda icyo gihe hakoreshwaga amoko, ubu ntibigihari. Mbibutse ko aba bantu bose bapfuye iki gihe bose barabahutu kugira ngo hakunde hagaragazwe icyo kintu. So mwibaze rero iyo guverinoma yari hari icyo gihe a quel point itifuzaga ayo masezerano y'amahoro, kugezaho nyine bavuga bati reka twemere tubice. Bakunze rero b'igicaniro TV, nababwiye neza ibingibi, uzashaka ibi bitabo byombi navuze azabirebe, nabahaye amapaje biriho azanyende abirebe. Ariko hari n'abandi bashakashatsi bagiye babivugaho, ariko hari n'abantu bazi amateka y'ibi bintu bayakurikiranye, kuko nk'uko twagiye dukurikirana n'ibindi byinshi byagiye biba, ubwicanyi bwagiye buba ku bagogwe, ntabwo ari uko tubizi kubera ko byanditswe, ni ugukurikirana amateka. Uko abantu bagiye bicwa mu Bugesera ni ugukurikirana amateka, uko abantu bagiye bicwa muri za Kibirira ni ugukurikirana amateka. Kandi ibyinshi nanone byenda kwegera muri ibi bihe, byose byari uburyo bwo kugira ngo amasezerano y'amahoro atabaho. Maze rero abo ntumikiye bambajije bati amayeri yakoreshejwe ni ayahe, amwe nayo, ariko mu bihe biri imbere tuzagenda tubaha andi makuru. Niba ugira icyo wifuza, niba hari icyo utamenye, niba hari icyo ushaka ko tukubariza, niba hari icyo ushaka ko tukwigira, cyangwa se niba hari ibyo wumva ukaba ukeka ko tubizi, wowe tubaze tuzagusubiza. Tubwira uti ndifuza kumenya ibi n'ibi byaba byarabaye mu gihe iki n'iki, ntabwo naba narasobanukiwe. Ikindi kandi ndashima abaduha ibitekerezo byabo, batubaza bati nyabona
niba hari icyo mwaba muzi nimutubwire, maze rero natwe twishimiye kuzajya tubatumikira. Murakoze cyane, Jide Ruhashya, Igicaniro TV.